gukurikira ijambo ry'abana banyakwigendera Retired General Marcel Gatsinzi aribo Lars na Daniel. Banyakubahwa mu nzego nkuru z'igihugu bayobozi nshuti umuryango wacu munyemerere mbanze mbashimire iki kiniga mfite cyerekana imibanire ya papa yaba ari ku bakuru ku bato kandi yadutoje guhora iteka dukunda abantu no kubashimira munyemerere mbashimire nk'uko mama kare yabivuze papa yatashye anyuzwe papa yasinziriye yishimye kandi muri uko kwishima yahoraga iteka atwigisha no gushima yatubwiye ibyiza by'igihugu yarabidutoje yarabitwigishije ndetse n'akarusho akomeza kutwigisha kuzakorera igihugu natwe tugatanga umusanzu nkaba nagira ngo nshimire abasirikare bakuru bari hano mu byubahiro byanyu turabashimiye cyane tubikuye ku mutima kandi tukaba dushimiye na Perezida wa Repubulika kuba papa atashye turabizi ko dusigaranye umuryango mugari ndetse mu byo papa yatwigishije akanadutoza tuzagerageza kugera ikirenge cyacu mu cyo nubwo bitoroshye tuzitanga nk'uko nawe yitanze turabashimira ku mibanire myiza mwabanye nawe kandi tubizeza ko tutazabatenguha kuko nawe ntabwo yabatengushye nshuti z'umuryango ntacyo mfite navuga papa yari afite umuryango mugari mu nzego z'igihugu za gisirikare ndetse namwe muri hano ndabizi ko papa yaba ari hano ijambo yari kuvuga ni murakoze kandi ndabakunda kizo mpamvu rero ntabwo ndi buvuge menshi icyo nifuzaga kubabwira nuko tubakunda tubikuye ku mutima turabashimiye Imana ikomeze ibane namwe murakoze. Barakoze abana banyakwigendera ubu tugiye gukurikira ijambo ry'uhagarariye nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda tugiye kugezwaho na Minisitiri w'ingabo Major General Albert Murasira. Ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF aho ubutumwa bw'akababaro umuryango ku munsi wo guherekeza nyakwigendera
General retired Marcel Gatsinzi. Muryango bavandimwe nshuti z'umuryango wa General Gatsinzi, muryango mugari w'ingabo za RDF, bayobozi b'inzego z'umutekano n'iza guverinoma. Mu izina ryanjye bwite n'iry'umuryango wanjye n'iry'umuryango mugari w'ingabo z'u Rwanda, twifatanyije namwe kuri uyu munsi wa kababaro duherekeje mu cyubahiro General Marcel Gatsinzi. Iki ni igihe cy'akababaro gakomeye, cyane cyane ku muryango wa General Gatsinzi. Ni igihe kandi cy'akababaro kenshi ku muryango mugari w'ingabo z'u Rwanda no ku gihugu muri rusange, cyane iyo twibutse ibihe bitandukanye twabanyemo na General Gatsinzi mu mirimo myiza n'ibigwi bye, haba mu rugamba rwo kurinda umutekano n'ubusugire bw'igihugu cyacu, ndetse n'urwo kugiteza imbere. Yakomeje kugeza aho agiriye mu kiruhuko cy'izabukuru. General Marcel Gatsinzi yakoreye igihugu mu bwitange, atizigama, atanga umusanzu mu bitekerezo n'imbaraga ze mu mirimo itandukanye no mu bihe bitandukanye, kugeza aho agiriye mu kiruhuko cy'izabukuru. General Marcel Gatsinzi yakoreye guverinoma n'ingabo z'u Rwanda mu nzego nyinshi zitandukanye. Izi nshingano yazihabwaga kubera ubushobozi bwo kuzuza indangagaciro zibereye igihugu n'ingabo z'u Rwanda. Yaharaniraga iteka ko abayobora bubahiriza izo ndangagaciro. Atabarutse igihugu n'umuryango we twese tukimukeneye. Icyo twazirikana ku munsi nk'uyu rero ni gukomeza umurage mwiza wo gukunda igihugu no kugikorera byaranze General Marcel Gatsinzi. Nanone mu bihe nk'ibi turizeza umuryango we ko ubuyobozi bw'igihugu binyuze muri Minisiteri y'Ingabo na RDF buzakomeza kubaba hafi nk'uko amategeko abiteganya kandi bisanzwe no mu muco wacu. Shoje nongera kubashimira kuba mwifatanyije n'umuryango ndetse n'ingabo za RDF muri rusange mu gutabara umuryango no guherekeza mu cyubahiro General Retired Marcel Gatsinzi. Mukomere kandi mukomeze kuba hafi umuryango muri ibi bihe bitoroshye. Imana ihe General Retired Marcel Gatsinzi kuruhukira mu mahoro.